Knowless araririmba shawe ukajya ngo ijwi riraturuka mu gahanga ningusigu kagenda ewe nigeze kwa nomboriya ni nshuti yanyu nawe nore uburimo guhebeba nibiki ningusigu kagenda ngweke yampiri yari we afite banga yesuriya mugabo we wajya unimpiki ko yihene ntago mututse no mugabo uyu mugore mvuga uri muri filime ntago ari hanoresa aha ntabaza bise muri make urumva okay ndatangiye kandi nimvuga ngo ndatangiye nimukagira ngo hari ikindi gutangira kubarya nzanira amazi sha ayanyu ndayatangiye simba benshi kandi umva mbatangiyeho rwose rwose mwihangane kubarya yanyu ariko aho kujya kuri muhaze kwidumbaguza reka mbabwize ukuri mujye muza hano muburyo ubuzima Uwe umize nyerisha. Away my production pictures. Atanga zingi, ala nizanga, wenge chenge, chingi longo, mingi fongo, life enge. Doni yen. Namase nawe filme zutange iskwende Takashi kashe yeshide Jimmy wanga te Namase nawe ayo namashina mashinwa Teke chenge Saniri Dosingi Namase na mashinwa nuko tuitange filme zina rijawe ritarijaje rahu Tutangira dute bantu bakuru filme nge nayitangiye bayinzaniye nona ngo ni ikinyejana nanjye ravuga ni muyizane ni yakora barambira ngo iragukorera Donien action director yayoboye ijyanye n'imirwanire ibijyanye na gisiyo urumva noneho sibyo mureka yanyu nyaryi Peter Hosuni ni izina Peter Hosuni chani na mazin buzia filme nuko yiswe urumva nimubona umugeri wa mbere mmenye ko yanyagiye imana imfashe barwane gusa nyadije nyishimye kandi ngo mukubite nkayabara turatangiye turatangiye simba beke buruko mufana nkayarye Donien ako mama macye sha mama ka murari kabisa ukuntu munezerwa mwaka yo mama menshi urusenda ndirwo rubagenza mara nyagasana Okay, murakoze cyane. Murakoze cyane. Murakoze cyane. Dutangira n'umugabo n'umugore nkuko mubise mu rugo utari wakundaho umugabo rwose azinduka ashengerera afite umudamu ariko basa n'abarara mu kabati dore ahantu umugore aturutse. Filimira. Yaje ndwagira tekinike zabo shabo. Ushaka kujya ngo umenye ibyabo. Ni muri tiruwari barara. Muri tiruwari barara ya uko dutangiye abantu bakuru sibyo noneho ubu ngubu ngiye kuyarya mbihereye mu mizi igikorwa nyirizina gitangira mu barayanye